twese tumusutira asashisha yumva tumurira cyane bisamuha amahoro Yesu biryo gahunda y'abantu turi tw'Imana muri se waje guhagira mu kuratwereye no bwawe Nikuze Liliane wambitse iyi mpeta imbere y'itorero ndetse n'imbere y'Imana nk'ikimenyetso cyo kuzagukunda mu bihe byose, waba uri muzima cyangwa se urwaye, mu bihe bibi cyangwa se mu bihe byiza, nzakora ibishoboka nkubere umugabo muzima. Amen. Amen. Ntabwo nagusezeranya ibyo ntabasha, ariko Kristo mufite nk'umufasha, kuko nukumpaye nk'umugore. Imana iguhe umugisha. Amen. Liliane nawe afashe impeta Alliance agiye kuyambika Irene yitwa Irene Murindahabi nkwibutse njyewe Liliane Nikuze mwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo imbere y'itorero, imbere y'Imana, imbere y'abashumba. Ndagusezeranya ko nzagukunda mu bihe byose Kristo azabimfashamo.
ugira ngo ibyo ntibihagije. Nimuhane noneho ibiganza. Amazina yanjye nitwa Uteterase Irera Murindahabi Vixira. Ndagukunda papa kandi nawe ndabizi ko unkunda. urukundo rwose wankunze nzagukubira inshuro ibihumbi. Hey! Mu bwana bwawe mbane nawe, mu busaza bwawe mbane nawe, nzakurinda aho uzajya hose no mu rupfu. Umwanzi naza ujye usoma ijambo, ujye uririmba indirimbo z'amashimwe. Ntacyazagutwara gukunda Satani yaratsinze. Tubiririmbe twese. Nzakwereka ko ngukunda kuko nawe wankoreye. Nzagushira n'inzira aho bidashoboka. Nzakwereka ko ngukunda kuko nawe wankoreye. Bring it down, bring it down. Nzagukunda nguheni nzakwe. Imana iragukunda igisa. Yuhu! urugamba rugeze mu mahina, warurwanya uruhereye mu bisi, iminwa y'abadukwenaga warayicecekesheje uravuga. Urugamba rugeze mu mahina, warurwanya uruhereye mu bisi, iminwa y'abadukwenaga warayicecekesheje uravuga. Urugamba rugeze mu mahina, warurwanye uruhereye mu bisi, iminwa y'abadukwenaga warayicecekesheje uravuga. Urugamba rugeze mu mahina, warurwanye uruhereye mu bisi, iminwa y'abadukwenaga
umutima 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 akanwa kanjye aho byari bigoye waratabaye warakoze aririmba arazamura ivoile arebe neza hanyuma abashe kumuhobera nanone atitangiriye pardon aramuhobera atitangiriye adatinya abantu atagira gute nk'umuntu we byarangiye nyine babonye uburenganzira bwose. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, kweli siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu Bwana wetu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza.